Davis wari wamanukanye ababyinnyi benshi yakuwe ku rubyiniro Shisha itabona kuko amasaha yari yageze, bamusabye kuva ku rubyiniro aranga, bamuzimirizaho amatara nabwo abanza kubitekerezaho ariko ava ku rubyiniro atabishaka. Ngayo nguko naho Victor we yasoje igitaramo Rev Up Experience yahuriyemo na Raga, yatunguranye asaba abafana umunota umwe ngo ahindure inkweto kuko izo yari yambaye ngo zitari zimukwiriye. Nyuma yo kuzihindura yongera araririmba, abafana binaga hejuru, dore ko Victor ari umuhanzi ukunzwe cyane kabisa. Ni mu gitaramo rero kiri kuba kuri uyu munsi, igitaramo kimeze neza cyane. Platini P we yataramiye abantu bari hagati ya 60 na 80. Ni mu gitaramo arimo gukorera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Naho umubyinnyi cyangwa umuhanzi Raga yazamuye umukobwa ku rubyiniro muri BK Arena amwemerera $1.5 yo gukora ubucuruzi, ariko amweretse aho aca kugira ngo avugane na manager we, bavugana uko ayabona asanga adahari, birangira gutyo. Ngayo nguko uwo mukobwa nyine byaje kuba bimuviramo guhomba cyane. Ni amakuru agezweho. Naho Joyeuse Celebration yatangiye kwinjiza mu mwuka abitabiriye igitaramo cyabo kiri kubera BK Arena. Ikindi cyari kituzanye nuko Apotre Mignone Kabera ariwe wasezeranije Miss Nishimwe Naomi na Michael Tesfaye umunya Ethiopia. Umugabo w'uyu Miss akaba ari Apotre Mignone Kabera wabasezeranije imbere y'Imana. Ni mu gihe ejo bundi kuri 27 basezeranye imbere y'amategeko. Mu rwego rwo korohereza abanyarwanda bakoresha imodoka rusange mu ngendo zisoza umwaka, umujyi wa Kigali washyizeho ahantu hashya abantu bazajya bategera imodoka zijya mu ntara hagati y'itariki 30 kugeza kuri 31 Ukuboza muri 2024. Aho ngaho niho ngira ngo nkubwire aberekeza mu majyepfo, ni ukuvuga ahari akarere ka Kamonyi, Muhanga, Ruhango, Nyanza, Huye, Nyamagabe, Gisagara na Nyaruguru bazajya bafatira imodoka kuri Kigali Pele Stadium. Ni ukuvuga nyine guhera kuri izi tariki twavuze haruguru. Ubaye ugize ikibazo Rura yashyizeho nimero wahamagara, hari 2222 ni 24, cyangwa se ugahamagara nimero y'umujyi wa Kigali 3260, cyangwa se ugahamagara polisi 113 ubaye ugize ikibazo. Aberekeza mu cyerekezo cy'uburengerazuba, ni ukuvuga unyuze mu majyepfo, ni Nyamasheke, Karongi, Ngororero, Rusizi ndetse na Rutsiro, nabo bazafatira imodoka kuri Kigali Pele Stadium. Aberekera mu burasirazuba, ni ukuvuga Rwamagana, Kayonza, Gatsibo, Nyagatare, Ngoma na Kirehe bazafatira imodoka muri gare ya Kabuga. Aberekeza amajyaruguru ndetse no burengerazuba bazajya bafatira imodoka muri gare ya Nyabugogo. Ni ukuvuga abazakoresha tuno turere Gicumbi, Rulindo, Musanze, Rubavu, Burera, Gakenke ndetse na Nyabihu na Nyagatare uciye iyi nzira y'Igicumbi n'uyu muhanda mushya, bazajya bafatira imodoka muri gare ya Nyabugogo. Abazajya mu majyepfo y'Iburasirazuba, ni mu karere ka Bugesera nk'ibisanzwe, bazajya bafatira imodoka muri gare ya Kicukiro, ni hariya i Nyanza. Ikindi ni uko mu makuru agezweho muri siporo, ni uko impuzamashyirahamwe y'umupira w'amaguru muri Afurika ni CAF yemeje ko u Rwanda ruri mu bihugu bizakira imikino ya nyuma y'igikombe cya Afurika cy'abakina imbere mu gihugu CHAN kizabera mu karere. Andi makipe azakina aya marushanwa aramenyekana.
muri iki cyumweru tugiye kwinjiramo ni amakipe amaze gukina imikino yayo y'amajonjora. U Rwanda rukaba rusa naho rwamaze gukatisha itike yo kwinjira muri cani. Ni amahirwe cyane ku banyarwanda. Ubukwe rero bwa Miss Naomi ni ubukwe bwabereye ku Intare Conference Arena. Miss Mutesi Jolly akaba yagaragaye ku rubyiniro n'abajene barimo Michael Tesfaye, Miss Naomi Nishimwe babyina indirimbo y'umuco. Ni abari bitabiriye ubukwe bw'aba bombi. Buno bukwe rero bukaba bwari bumeze neza cyane. Mu yandi makuru agezweho nuko Perezida wa Ibuka Dr Gakwenzire Philbert mu kiganiro kirambuye kuri YouTube yagarutse ku kibazo cy'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 bamaze iminsi bahohoterwa abandi bakabura ubuzima mu bice bitandukanye by'igihugu. Ngira ngo ibi ngibi urabizi cyane. Rero ikindi mu makuru turi kugenda tugukusanyiriza tukuvangavangira buri kanya nuko tugarutse ku bukwe bwa Miss Naomi nuko uwitwa Mutesi Jolly nawe yashimiwe ndetse anahabwa impano na mugenzi we Miss Naomi mu muhango wo gusaba no gukwa. Yatanze impano ku nshuti ye Miss Jolly, aravuga ati warakoze wabaye inshuti yanjye. Tugiye mu myidagaduro n'ubundi kuko ariho tukiri, nuko umuhanzi Nizzo wahoze abarizwa mu itsinda rya Urban Boys yamaganiye kure ibivuga ko yaba atavugana na Safi Madiba bahoranye muri iri tsinda. Avuga ko bajya baganira nta rwango bafitanye. Ibi ngibi byamaganiye kure ubwo yarari mu kiganiro n'ikinyamakuru. Umugaba mukuru w'ingabo za Uganda Modiv APDF Generali Kainerugaba Muhoozi yavuze ko agiye gusaba televiziyo y'igihugu kugicishaho ikiganiro cye, bityo abagore bo muri Uganda bagasobanukirwa uburyo umuhungu mwiza asa. Kainerugaba akomeje kugenda asetsa abantu mu bikorwa bye bya buri munsi, dore ko ibintu atangaza byageze nubwo perezida w'iki gihugu ariwe papa we avuga ko ngo abaturage ba Uganda badakwiye kujya bita ku by'umuhungu we ngo avuga ngo babishyire ku gihugu, ahubwo bazajye babifata nk'aho ari we ubwite uba wabivuze. Ikindi rero ni uko ndabona amakuru agezweho cyane yo mu bukwe bwa Miss Naomi. Yes, ariyo ari kugenda avugwa cyane, ariko mu mikino nuko umutoza wa Rayon Sports Ayabonga Rabitsa wongereraga ingufu abakinnyi yamaze gutandukana n'iyi kipe akaba yagiye. Tukijya mu makuru yo hanze nuko Korea y'Epfo indege ya Jeju Airlines yakoze impanuka, abagera kuri 96 muri 181 bari muri iyi ndege bahita bahasiga ubuzima. Amakuru avuga ko yari igeze ku kibuga cy'indege cya Moana iturutse i Bangkok muri Thailand, ita umuhanda wayo igonga igikuta itangira gukongoka. Amashusho yagaragajwe nuko umuhanzi Taiwacu Bruce Bruce Melody yataramiye muri Kenya mu iserukiramuco rya Raha Festival ryitabiriwe n'ibindi byamamare nk'umunya-Jamaica Shensi. Ayo ni amakuru agezweho. Mu ijoro rero ryo ku itariki ya 28 umuraperi Kivumbi King yamuritse alubumu ye yise Ganza muri Kigali Universe. Ni igitaramo yafashijwemo n'abarimo Bushari, Kenny Kishuti, Mike Kayihura n'abandi bahanzi n'ibindi byamamare bitandukanye. Umuhanzi Selena Gomez akomeje kuryoherwa n'ubuzima we n'umukunzi we Ben Blanco. Aba bombi bagaragaye i New York bari gusomana. Selena Gomez yaje gushyira ifoto kuri Instagram ye
bameze gutyo nyine abakunzi be. Niba ibiruhuko biri kugenda neza, ni mu gihe uyu muhanzikazi atangaza ko umwaka utaha bombi uzarangira bashyingiranywe, we n'uyu mugabo Blanco bakaba ari byo barimo. Reka nkushimire cyane kandi nkubwire ngo amahoro y'Imana akomeze kubana nawe, dutangire ku yandi makuru mu bukwe bwa Miss Naomi. Ndi byinshi ngira ngo nkubwire kuri buno bukwe bwavugishije benshi cyane kabisa. Amahoro y'Imana akomeze kubana nawe rero, shalom shalom.